Umukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Amashyi menshi cyane, twakire Regis na Manase. Muryoherwe abanywanze muri resitora, muryoherwe cyane kosha. Seriveri, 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 uranyumva? Gahunguka ubugabo, ceceka aho ngaho. Wari uri he kuva kare? Uragenda wubitse igitwe nk'aho uri igihwagari. Mwaramutse neza. Twaramutse, turisange wagihwininiwe. Biterwa n'igihugu urimo. Eh? Biterwa n'igihugu urimo. Muri Amerika ari mu gitondo. Uri umunyamerika cyangwa utari akanyamerika? Eh? Tubakiriza. Ubu turi sangahe? Hano turi nijoro, ariko muri Amerika ari mu gitondo. Uba muzima se cyangwa ubwonko bwawe bushunnyeho? Tubakiriza icyo, afande? Ndakubaza, uba muzima cyangwa ubwonko burimo ibishorobwa? Ndi muzima, afande. Uri muzima? Yego. Mufite icyo ahubwo? Dufitemo fanta. Yego. Dufitemo Primus, Mützig, kanyanga ndetse n'urumogi. Eh, kanyanga n'urumogi? Oya. Eh, kanyanga ni litiro zingahe? Urumogi ni ibiro bingahe? Kanyanga biri mu byo tudafite. Ntushake kunshabiranya wa mbeba we, uranyumva neza? Dufitemo. Uramenye umbwiye ko ufite kanyanga n'urumogi. Kanyanga n'urumogi biri mu byo tudafite, ahubwo dufitemo Virunga na Amstel. Wabirotaga se? Habayemo kwibeshya. Kazi ibi bihaha wanturiwe, toka kure mbesire, shenze wa noma, shakira fanta. Fanta iye? Citron. Citron? Yego. Inini, agatoya? Ariko ubona njye ngana nte? Ok, ubwo ni Ritiko, nabyumvishe. Ritiko, njye ubona mfite ikigo cy'ishuri mu nda? Irakonje, irashyushye? Nzanira ishyushye. Ishyushye? Yego. Ok, sawa. Gira vuba vuba. Yo mu gacupa cyangwa nguzane mu ivide? Uzane yo mu kibindi kosha, kanindi bihaha wanturiwe. Siki. Afande, yaje. Nta super glue washyizemo? Oya, nta super glue irimo. Nta kintu cyo kurya mukenera? Pfundura, gira vuba vuba, gira vuba vuba. Eh, ushaka kunkanga se? Niko nyuma ndagira ngo mbwire neza, mufite iki harya? Mbwira vuba vuba kandi. Dufitemo urwirungu rw'impyisi n'urwagashya ruzana n'umunwa wawe. Urwirungu rwi? Urwirungu rw'impyisi. Niko, urwirungu rw'impyisi rubaho? Ruba hano iyo Ngo rufatanye? Iyo Muyoboke aje ararukoresha. Muyoboke akoresha urwirungu rw'impyisi? Yego. Wajya uhuye nini uwo Muyoboke ko ngo wiyubashye arya urwirungu rw'impyisi biturutse ku ki? Ariko Ariko uba muzima cyangwa waninze ibihaha mbimenye? Dufitemo n'ibindi, afande. Toka mushenzi wa numa. Dufitemo Kurokosho, n'ibindi. Krokodile mushenzi wa numa, ndakubwiye ngo zibaho ngaho. Dufitemo n'ibindi ariko. Ibiki? Dufitemo ingona y'ingumba. Ingona y'ingumba? Yego. Kosha, ingona y'ingumba bwiwe n'iki ko ari ingumba nyine iyo ngona? Ni ukuvuga ngo twayikuyemo Nyabarongo kandi yabagamo yonyine. Bivuze ngo yabaga yonyine? Yego. Hanyuma ikintu kiba ingumba ariko cyabanguriwe ntigifate, ingona warayibanguriye ntiyafata? Njyewe se? Wowe nyine. Fanda, ariko mutubwire. Warayibanguriye ntiyafata? Mutubwire ibyo mushaka byo tubazanira. Nyine ndakubaza ngo ingona warayibanguriye ntiyafata, mansubize icyo kintu ariko. Ntabwo ibyo bintu nashobora kubikora, ntabwo. Wigeze wijishura munsi yo mu nda ukayihonda ndembo ntiyafata? Ubu ibyo ntabwo byabaye, afande. Ziba rero. Tubakirize iki? Gahunguka ubugabo, mva hejuru, ugera hirya, umbwiye ko ufite ibintu byose. Tubakirize iki se? Umbwiye ko ufite ibintu byose nyine. Yego. Shakira igihaha cy'inkuba. Igihaha cy'inkuba wagikora? Ndakubwiye ngo Mutubwire wambwiye ko ufite ibishoboka. ibintu byose bishoboka. Ibishoboka Okay. mutubwire ibyo tuzana. Shakira inkaka y'imbogo. Mwaka y'imbogo wayikura, afande? Ntabyo wabona? Ndetse mwafashe. Nukora ntukajya ushaka kurimanganya. Ok, nimufate mu byo dufite, nta kibazo. Mufite iki? Dufitemo inyama z'abapolisi, dufitemo inyama zisa. Niko, buretse hariya vuba hariya, inyama z'abapolisi ni bwoko ki? Uransobanura, zibagwa nande, zibagwa he, zizanwa nande, zimeze zite kandi? Abasivili hano iyo baje bakunda kwaka nk'urushyi rwa kabiri nyine ku nka. Buretse, mbwira, inyama z'abapolisi zimeze zite? Oya. Zibagwa nande? Zizanwa nande? Ni inyama zisanzwe, nicyo ntabwo nshaka kuvuga nuvuga mwe murambwira bitewe n'icyohero cyanyu menye Ceceka. izo. Wagihukewe, sibyo? None N'undi munsi ndagira nkubwire ngo uzansobanura neza inyama z'abapolisi, kandi nzakwereka aho ibishyimbo bitandukanira n'imboga. Ariko urumva biterwa n'ikintu abantu hano yagiye bakunda. Kuko nko mu bucu Urambonye, ubona ko nk'inyama z'abapolisi? Oya, buri muntu n'icyohero Iyo cye. mvugo yazanywe nande? Biravugwa, ntabwo Yazanywe nande? Biravugwa. Bivugwa na bande nyine? Bivugwa n'abamotari, ntabwo Abamotari. Yego. Buri wahamagara Savi yaza akabimenya. Ntabwo mbizi rwose, afande. Okay, sawa, unshakire urutonde rw'abamotari Ariko afande- bavuga izo nyama z'abapolisi. Mutubwire tubakiriza, hari n'ibindi bintu byinshi cyane. Okay, umva hano rero. Ah, nshaka ibiryo bya Kinyarwanda. Ibyo bya Kinyarwanda? Yego. Birahari. Ye, nibyo nshaka nyine. Ubwo ni ukuzana ubugari n'ikinono. Icyo ni urumva bya Kinyarwanda? Oya, ubugari n'ikinono. Ikintu ni icya Kinyarwanda? Hano abamotari bakunda kwitwaka. None ndi umumotari wagihwininiwe? Biterwa n'ibyo. Ariko aya mahurungura aranshaka iki? Niko sha, utankoresha amakosa, nshobora kugutimbura ukabona ibiki bitandukana n'imboga. Afande, ariko Wabyumvise neza? nagira ngo tuganire, ntabwo nagira ngo mbakire nyine bitewe Urangiranye n'abamotari? Oya, ntabwo uri umumotari. Nagukanda amabyara ukabanza ukumva uko ubaye. Tubakirize iki? Wabyumvise neza? Tubakirize iki? Ntukankoresha amakosa, wagihwininiwe, gapfuka ubwoya bw'igifu. Kandi hanyuma rero nshakira amateke n'imyumbati n'ibijumba. Amateke? Imyumbati n'ibijumba, ushyireho isogi n'umushogoro. Gira vuba vuba. Ibyo ntabwo wabibona i Kigali, ntabwo bishoboka. Ntabwo nabibona? Ntabwo wabibona. Imyumbati ntabwo nayibona? Ntabwo wayibona. Okay, vuga ibihari rero. Hari umuceri, hari n'ifiriti, hari mayoneze, ibyo biraboneka. Bizane vuba. Okay. Kazana inzoka mu jisho, uramvugisha amagambo menshi. Ariko mu gihe bari kubitegura, uba ureba videwo ya Yampano. Ngo garuka hano, garuka hano, garuka hano, garuka hano, garuka hano. Niko kabiri kangahe tubabwira ko gukwirakwiza iyi video bitemewe? Oya afande, urumva Eh? ni impano mfite, ntabwo Oya, ndakubwira ngo iyi video ikwirakwiza nkande? Ufitemo iyihe nyungu? Ubisobanuye neza noneho. Afande, urumva Sibyo? Nicyo kintu ushaka cyonyine, nuvuga amagambo ngende menshi. Umuhanzi, ndi umuhanzi, yego. Ehe, uri umuhanzi. Yego. Hanyuma video ya Mpano ikamarira iki? Ni video y'impano yanjye, ntabwo Ndagira ngo none icara aho ngaho. Icara aho ngaho. Afande, habayemo kwibeshya. Icara aho ngaho. Afande, habamo kwibeshya. Icara aho ngaho noneho, uyirebe, uyihutishe mpaka ku munota wa 7. Ibyo muvuga bikomeye mwabonye mubinyereke. Ntacyo Gira vuba vuba. Afande, ntacyo Oya, bigire vuba vuba, bigire vuba vuba. Afande, nta kintu nigeze mbona, ntabwo Ndakubwiye ngo ukimbwira video ya Mpano, wayisharinze kubera iki? Wayihawe nande? Wayihaye bangahe? Ntabwo nigeze nyireba, ni ukuri. Ndagukanyaga rero. Ni ukuri kw'Imana, afande, Ndagucurika ntabwo sha. nigeze nyireba, ni ukuri kw'Imana. Ayo maso yaturumbutse nk'ay'inturumbutsi, ndayasosoramo amere nk'inkoni. Wabyumvise? Afande, ariko ntabwo Niko. ntabwo Kuki mugwiza ibyaha Ngende sha? umuhanzi, afande. Kuki uri umuhanzi? Yego. Ya Mpano we ni iki? Njye ndirimba gospel, ntabwo ibyo ntabwo mba Urimba mbizi. gospel? Yego. Urinde mu bahanzi barimba gospel? Njye ariko nitwa Nzabakiza, hano abantu baranzi. Urinde? Nzabakiza. Nzabakiza? Yego. Nzabakiza w'Umunyamurenge? Yego. Uri Nzabakiza wowe? Cyane rwose. Aririmba iyo ndirimbo. Eh? Indirimbo ya Nzabakiza ni iyi? Nitasimama sasa, muntu utayizi. Ngaho ndirimbira turebe. Mbese ubu, ndaririmba ndi mu kazi ko Wowe ndirimbira nyine, ndabigusabye, ni muri Nzabakiza. Oya, Noneho mbyumve. ntabwo nabishobora Iryo jwi kuririmba. ryawe rimeze nkaho wiyahuye umugozi ugacika. Uri Nzabakiza wowe? Uri Nariyahuye- igihwinini gusa. nariyahuye nkaba nkiri muzima Wamuhirimbiriwe. se. Ntabwo ngiye, reka mbakire, afande. Ruyongoyongo gusa. Tubakire. Iyo video ariko ngushyize ku rutonde rw'abantu bayikwirakwije. Gira vuba vuba, nta soni, urakwirakwiza video ya Mpano? Uzi ko ibyo ari bigize icyaha? Wanturiwe, uzi ko mba ngututse ko ariko nakijwe wa muserebanya we? Shyiraho ngaho. Muryoherwe afande, iyi ni Jenny's Restaurant, tuba dufite fast food, yego. Niko. Eh? Wanyitiranyije n'ingurube. Oya, ariko ibino biryo ntabwo ari Nibwo bibi. byaba ari iby'ubuntu, ntabwo wampa ibyo bimeze bitya ngo njye mbirye. Ariko abanyabyumbi baje hano barabitwaka. Umunyabyumba ninde? Afande, ntabwo erega. Niko, umunyabyumba ninde? Ndagira ngo unsobanure neza. Yes, afande. Umunyabyumba ninde? Yes, afande. Niba nje hano muri resitora, ndagira ngo umbwire ngo umunyabyumba ninde, ku buryo ungabura kuri sahani imeze gutyo. Ariko Okay, mbwira. Reka nkubwire. Yego. Wenda bitewe nuko muri abanyacyubahiro, ariko komande Ku buryo ufata ibyo ukabipondaponda, ukabihuza neza nk'ugiye kugaburira ingurube, ngo uzaniye afande. None se ega ibi ntabwo ari we wa mbere ubiriye? Niko sha. Na Junior Giti yahiriwe kandi yabiriye. Junior yarabiriye? Yabiriye. Iriya ndeshyo imeze nk'igihembwe cya kabiri, irumva yarariye ibiryo bimeze bitya? Eh? Yes, afande. Ntukabeshyere abantu bazima basobanutse ngo bari ibiryo nk'ibi ngibi, ibiribwa nawe. Ariko afa, urumva Uri biterwa uwahesha? Hano iyo twakiriye abakonyi. Uri uwahe wa kiyongoyongowe? Ngende umukonyine. Uri umukonyine? Yego. Ukaba urya indagarasha, ukaba urya indugu. Afande, ariko njye Uri umushi, ndakuzi wowe. Ese ngiye? Uri umushi w'inyamasheke wa shekeke. Afande, ariko muryoherwe, ntabwo Niko. muryoherwe, ntabwo byari Maze ngombwa. rero reka nkubwire, uwo ntaratahira ubukwe agira ngo sinzi kubyina, ndaza kugucurika amaraso amaze kuza mu maso, uraza kubyumva neza. Ibyo biryo nawe ubirye. Muryoherwe, muryoherwe. Ndakubwiye ngo ibyo biryo nawe ubirye. Murye vuba, ngiye mu kizamini kwihuta, afande. Ujye mu kizamini? Eh, kubakira. Ujya guta umwanya. Oya, guta umwanya ye. Ujya guta, ariko ubundi sha. Ujya mu kizamini? Yego. Si wowe nabonaga uri ku murongo, ku murongo nk'uwa gatanu? Muki? Mu bakoraga ikizamini cya perimi. Njyewe? Niko sha. Ntabwo nigeze nkora, ubwo nibwo ngiye gukora. Eh, burya ni wowe. Eh, nibwo ngiye. Uncunze nje muri pause, nawe tuza muri resitora. Oya, njyewe niho nkora, hano niho nkora, nuko Niwe ukora? Ndi gushaka perimi. Urancunze nje, nawe uraje. Ndi gushaka perimi, ntabwo birarangira. Okay, sawa. Yego. Tugende, uta umwanya wawe. Tugende nese fa ko Ubu nsinyiye hano ko wamaze gutsindwa. Ndasinya narakora? Ntabwo nshobora gusinya narakora, afande. Ese ndasinya narakora? Sinyakira. Oya, reka bazane. Ndakubwiye ngo sinya ko watsinzwe. Sinya Byarangiye. narakora se birashoboka? Wamaze gukora n'ubundi ugukoresha ko ari njyewe. Okay, reka Kosha. reka tujye ku Ubwo kinyabiziga. wanyitiginyuragaho n'urwo rusatsi uyo n'imbagara, ukumva ko njye naguha perime yanjye. Duhurire ku Ngwino kibuga. ukora uta umwanya nyine. Reka bazane Makako ikinyabiziga. mushenzi wa numa. Kabazane ikinyabiziga, afande. Afande, kabazane ikinyabiziga mbanze nkore. No, Eh? kabazane. Bakizane? Yego, bazane Uja ikinyabiziga. guta umwanya. Bazane ikinyabiziga mbanze nkore. Niko sha. Yego. Akanyugunyugu kari mu kiganza cya shebuja, abaza abagaragu ngo aka kanyugunyugu ni kazima cyangwa karapfuye? Bamusubije ngo iki? Biri mu kiganza cy'umuntu ugiye gukoresha. Eh, hanyuma perime yo itangwa nande? Perime barayikorera. Uzayibona ntakiriho, uzayibona ntakiriho. Ta umwanya wawe sha, ngaho ta umwanya wawe, nta soni. Niko sha. Yes, Buretse. afande. Buretse, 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 ntukabanguke uboshye imfizi y'intirano sha, abyumvise? Yes, afande. Eh? Urumva abo mumotari wowe? Eh, nawe umumotari. N'uwo Kandi musatsi wawe, urumva byajyana byose? Umusatsi uri he no kuba umumotari? Ugira imbaraga wowe zahagurutsa moto? Ndazigira. Ureba nk'ukirutse impiswi esire wowe. Niko, ngaho ta umwanya wawe, ta umwanya wawe, gera vuba vuba. Ndahera ku kihe kizamini? Hitamo icyo ushaka nyine, kuri guta umwanya wawe se. Nese. Narakubwiye ngo uzajya hose uzahansanga, wajya i Rusizi, wajya i Nyamasheke, wajya i Byumba, wajya mu Mutara, wajya n'Ikibungo, uzabona perime ntakiriho. Okay. Mwimwe murejyaho mukaza mugashaka kwiruka mu muhanda gusa ngo muzi ibinyabiziga sha. Eh? Wowe ufite ubwonko bushunnye, wagira ngo wari amapine ya sipiro. Eh? Wabyumvise sha? Amhera kucyo ushaka. Harya feri yamu iba hehe? Kabaze imbwa inzira wanturiwe. Ninjye ubaza sha, ninjye ubaza. Okay. Eh? Noneho ugiye kunsunikira gato mpite nyishyura. Gasunika ujya mu mva. Mbese ubu naje gukora cyangwa naje guhangana? Kazana inzoka mu jisho. Okay, none ubwo nkurikizeho iki? Ngaho ziba bwose mbanze mvuge. Yes, allo? Moto za sipiro ngo nta kibazo zifite, ikibazo ni abashoferi ba nta kigenda. Oh, ibyo birumvikana cyane. Moto nk'iyo ngiyo nyine itangiza ikirere, moto nk'iyo ngiyo idahumanya ikirere kandi ntiyangize ibidukikije, iyo ni iyo nziza rwose. Okay, rero niba ariko bimeze, perime ni ukuzikanira tukazibona abantu bazikoreye, apana abagenda bagonga imikindo. Sawa, murakoze. Niko sha. Yes, afande. Kuki mutanga isura mbi kuri sipiro? Ariko njye Mukagenda mwibeshya ngo ni moto idafite feri, ngo idafite ubuziranenge, kumbe nimwe babi. Ariko ntabyo nigeze Eh? mvuga. Ni mwe babi sha. Ntabyo nigeze mvuga, afande. Nuje utakaza umwanya wawe. Siva ko ufite umushi urwaye sida. Njyewe? Yego. Ndwaye sida? Ariko sida iyo umuntu anyweye Niko. ibinini neza Ndakubaza ngo urakira, urakira. utekereza ko ntazi agakingirizo njyewe? Ndabizi ko ukazi. Eh, Yego. none urambonamo sida? None se ubundi wakirirwa ukoresha agakingirizo kandi uri umupolisi, bafite abapolisi benshi mu mubiri? None se ndakubaza, Yego. sida abapolisi buvuga n'abo mubiri bahurira he? Reka mbanze mparike Uzi uko gatoya. yandura? Uzi uko yirindwa? Kamparike gatoya. Uparike gatoya. Yego. Wamaze gutsindwa rega, ivire. Ese natsinzwe narakora? Watsinzwe, ariko ugatsindwa aho ngaho. Ugira vuba vuba. Urumva ugutsindisha ninde? Uguha amanota ninde? Si njyewe? Reka mpamagare nyiri moto ayijyane n'ubundi. Umuhamagare. Yewe, ngwino untwaze nyaboneka. Mugende. Reka mpamagaze. Mutumuke. Ndakubwiye ngo wowe uzashaka permis y'ingorofani nabwo kandi uzasanga mpari, nta soni. Ngwino umfashe twigendere. Umva wancika sha. Mbese niwe ukoresha gusa? Eh? Nzakora n'ahandi kandi nzayibona. Ukorera he? Mwari no moto. Niwe wajya mu ijoro uzasanga mpari. Narakubwiye ngo permis uzayibona ariko ntakiriho. Sire mushenzi wa numa kosho krokodile makako. Nta kibazo, kanigendere. Uragiye? Yego. Ntabwo bihagije, garuka hano. Garuke gukora. Garuka hariya vuba. Garuke gukora iki? Garuka hariya, wamvugishe menshi, mvugishe menshi. Yese nkora iki? Wamvugishe menshi sha. Urifuza ko nkora iki se basi? Ndabanza nkukanangire. Fande Ramazani, zana panda gari, mbonye wazalendo hano bangukana na machine gun ebyiri. Utiruka, utiruka, urumva wansiga wakihwinini we. Hagara aha gato. Iyi televiziyo uyifite mu kabari kawe cyangwa muri resitora yawe cyangwa hehe, muri hoteli, iyi ngiyi ni ikurura abakiriya. Ngwino rero muri Kigali City Tower, umuryango nomero 18, muri ground floor, muri Samsung 250 hari televiziyo. Umva, guhera kuri pouce yo hasi kuzamura, itatu, kabiri, kugenda ukagera kuri 85, zose turazifite ku giciro cyiza cyane. Karibu wowe niba ugiye gukora ubukwe. Ubu se ubu koko niba ugiye gukora ubukwe, ugiye kubwira ngo kaga televiziyo, we na madamu uzamumeze nk'abari guhengereza gutya, niko karuge kuri televiziyo nziza iyi ngiyi. Reka nyibise kwanza uyirebe neza. Samsung 250. Abakinga bongera inka mu bwatsi, abakinga bongera inka mu zindi. Abakinga bongera.